cyangwa se ubutumwa ku bantu bishyize hamwe akamera nk'inzoga itende k'Imana ishatse muri igiye kuza kumurika ahantu hose bakuntu tujye kipe bajya kuzana ibintu ngo bizimbara ngo zo gutubura abantu hasi ariko najya ngo batangariza Imana ishatse muri ije guhana abantu bishyize hamwe nk'inzoga itende uvuga ngo yaba ari cyiza yaba ari ikibi ngo naki Imana izadutwaza ukuri mwarineshe kuko mwahinyura ubwiza bw'Imana muhinyura uko Imana yabagize muhinyura aho Imana yabashyize murahava muva ku munara ahubwo mwinara Imana ije kubahana hanyuma reka ntambutse message yarambwiye ngo nitsambwira abantu bapasiteri bantu bahanuzi bantu banyamasengesho bari kuba mu gihugu cy'u Rwanda ngo bagiye kujya mu Bugande ngo bagiye gushinga insengero yarambwiye ngo nimbabwire ngo Imana irahanyuze naho atisha muri Yerusalemu imuri mana abantu bishyize hamwe nk'inzoga itende bakora ibyi bakora ibibi bakuvuga ngo yaba arikiza yaba arikibi nta kimana zadutwara ariko nayemabwe ko Imana iri ije gushaka imuri ije guhana abantu bishyize hamwe nk'inzoga yitende bakuvuga ngo byaba ari byiza yaba ari ibibi nta kimana zadutwara nuko reka mbabwe nubwo ari byo mwimitse mukuba ko nta kimana zabatwara ariko ije gushaka ibidakorwa mu gatuma izina ry'Imana rituko irahanyuze naho nyine muri kujya kubesha abantu baho mwitwikira uyu mwambaro we kuyoberanya ariko uwo mwambaro Imana ije kuwubambura mugaragare abo mwaribo Imana yuze mu Bugande nukuri yaramwe ngo nzembwira abantu ko Imana inyuze mu Bugande nawe irahanyuze kandi yibasiye abantu bari mu Bugande bari kubeshya Imana Imana ngira vuze itavuze Imana irabibasiye kuko ije kubambura ibyo mwari mwiringiye bimeze nk'inyungu zanyu mwari mu gukuramo inyungu nyinshi ariko Imana igahomberwa rero Imana yaramwe ngo nzembwira abantu irahanyuze mu Bugande kandi irahanyuje nayije gukora icyo bita umukwabu uyu mukwabu w'Imana ibisa nkaho bihagaza idashaka irasiga bihirimo Yes, reka tubahe ikaze mwebwe mwese mudukurikiye kuri Iramiro TV. Uyu munsi tugarutse kugira ngo tuganire namwe, tubahereze ibintu bibakwiriye byiza nk'uko bisanzwe. Hanyuma tubanze gushimira wowe wakoze subscribe, tubana umunsi ku munsi. Tukakubona utanga comment, sharing ibiganiro byacu, uri umugisha, turagukunda. Reka dusabe nawe udukurikira ariko utarakora subscribe, ushobora kuba uje aribwo bwa mbere. Shobora kubusanzwe udukurikira ariko utarabikora nawe tugusabe ngo ukandeho kuri subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu buryo bwiza ndetse bworoshye nawe uri umugisha wacu Imana yarakuduhaye kugira ngo tubane muri uru rugendo murakoze cyane uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa nk'uko mumureba hano imbere ni umugabo waje akeye ni umugabo w'Imana abenshi muramuzi hanyuma reka tumwe ikaze Yesu ashimwe ndabasuje abantu bakurikira Miro TV amahoro Imana abana namwe abantu mudahwema utwereka ko muri kumwe natwe comment bo nibindi nyine mudukurikirana umuntu umwe yaravuze arabanga ni inshuti z'akadasohoka Imana ibampe umugisha kuko mutadukurikiranye twacika n'intege kuko buryo nta muntu wakireba nta muntu wakifana buryo umuntu akenera abafana na Yesu yageze ubwo avuga atora intumwa yahamagaye benshi ariko muri benshi atoranyamo bake bagendana nawe b'umwihariko bishutize cyangwa ngo umuntu abakeneye inshuti muri benshi abakeneye inshuti nke yariko z'umumara hanyuma amazina ku muntu mbonye ari ubwa mbere kuko kwiramiro TV nkunda kuwaca wende shaka kumbonye ari ubwa mbere amazina nta kirutse Imana Elia ndo umugabo mfite madamu n'abana ndo umukirisitu ndacyahamya kugira neza kwa Yesu murakoze urakoze cyane Elia turakwishimiye kubana nawe n'umugisha kukugira n'umugisha kubana nawe hanyuma Elia amakuru y'umu ya bo amakuru ni meza ndashima Imana kubangije isaha ngiye kumwuka bazima ari benshi bagiye kandi niba ari kimwe nkunda gushimira Imana nubwo kubangije isaha ntarakorwa n'isoni kuko ndi kumwe na Yesu nta soni zankora umwe yararimbye aravuga ngo nta soni tuzagira nitubona Yesu cyangwa ngo Yesu ibisa nk'isoni turi kumwe nawe abyegezayo agenda yegezaho bisa nk'isoni ikintu nshimiye Imana rero nuko ntarakorwa n'isoni ntaravaho Yesu ari ntaratakaza Yesu kuko niba ari ikintu kigoye ni ugutakaza Yesu buriya abantu bajya bamenya ko bo ushobora kugwa ari ukuntu bavuga ngo nyine ngo umuntu aragwa akongera agakizwa ko hari ibintu butakaje
burya hari urugero bugezeho runaka ubutakaje ukaza umeze nk'ari nk'umutangizi. Eh rero ndashima Imana ko ngihagaze mu buntu bwayo. Yego. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma uyu munsi waje wambaye uburyo budasanzwe. Kuki wambaye gutyo? Bisobanuye iki? Impamvu nambaye gutyo ariho nakabeho nakavura karimo kagwa. Rero numvaga naza nanjye nkaza nk'abandi bana reka sinsige mbona abandi bana bajya kureba inka se hakurya aha ngaha ba rega natwe byatubera uretse ko ibintu byacu ntabwo biba bikirisitutse cyangwa se abari bikirisitu abari bikirisitu nta bindi babirimo se n'umuvandimwe wanjye akanyohereje aravuga ati hari igihe ujya gusenga akabeho gahari ryo kwitera nawe wumve ko Yesu agira neza urumva natwe byatubera rero Imana igihe n'umuha umugisha umunsi rero naje nakiteye nubwo bitaraza ntabimenyera ariko ntacyo bitwaye bizaza bakita igikoyi kirahenze hafi Yesu ari kugenda bikora ari kugenda ari ntahindura kandi bizemera tukiri kumwe na Yesu bizemera kuko ari we byose karame hari ikintu wavuzeho ngo abafana ngo umuntu aba agomba kugira abafana ngo ntabwo ari uzifana ikintu kitwa kugira abafana utekereza ko ugitekerezaho iki ese ni byiza ko umuntu agira abafana muri uru rugendo rujya mu ijuru muri uyu murimo w'Imana mbo nashatse kubivuga mu ijambo risa nkaho nyine buraya hari igihe ubivugira mu bintu meze nk'ubwira abantu babashwe kubyumva nashatse kuvuga ngo ibintu byose wakora ukeneye abantu bagushyigikira ukeneye abantu bagushyigikira cyane mbere na mbere n'Imana ariko Imana izakoresha abantu ntabwo izoza mu ijuru ngo ize ijye igufata ize yigira abantu benshi ngo igufane cyangwa se igushyigikire wenda reka bivane mu bafana kugira ataza kubyumva nabi abantu bene wacu cyangwa se bavuga ati urya nabo bagira abafana burya ibintu byabo ni abafana ahubwo navuga ngo mu bintu dukora mu bintu turimo dukeneye abantu badushyigikira rero mudushyigikire kuko nk'ubu urugero ngize nk'abantu nka miliyoni banshyigikira byashoboka ko ijambo mvuze ryo kuba umuntu yakizwa cyangwa se ryo kuba ry'ikimana yantuma ku bantu kuko ngewe Imana igihe ntuma igintuma kandi ntumye ndabimenya ntumye ndabimenya gusa ntago ndi wa wundi ushobora kuza nkababwira ngo Imana yaramye ntantumye hoya hari ukuntu ushobora kuntuma hari igihe by'Imana n'igihe itarantuma gusikaje mp'ijambo kambwira ati genda ubwirira abantu mu ijambo genda ubwirira abantu mu ijambo ntarabona mesaje wenda ukajya mp'ijambo gusa nkazana ijambo rero ngize nk'ubwo butumwa nkaba nabwo nabusangiza abantu miliyoni bakanshyigikira nabo bakabusangiza abandi miliyoni urumva byaba ubutumwa Yesu icyo ashaka ku bantu cyagera ku bantu vuba yego murakoze ushobora ngo dukeneye abantu dushyigikira badushyigikire kuko natwe turabana nk'abandi mugane wa undi waririmbye indi bivuga ngo natwe turabana nk'abandi sawe Imana ibamugisha urakoze cyane Eliya nk'uko bivuze umuntu wese akenera abantu bamushyigikira buriya n'umuntu ufite ikibanza akeneye umuntu ufite ibikoresho by'ubwubatsi kugira ngo ahahe nyine yubake ikindi azakenera umufundi nta kintu cyose wakora mu isi nyine udafite abagushyigikira rero abantu none se reka nkubwire wenda kugira ngo tuta tugera ku butumwa uzi ko kiriya kirema cy'amazi 3:8 cyabuze yari yabuze muri umuntu umusunikiramo yabuze umuntu umusunikiramo shobora ngo ku bintu byose twageraho kugira ngo bo ushobora kuba ushaka kugira ku kintu runaka ukakina umuntu ugusunikamo ushobora ngo dukeneye abadushyigikira kandi batwumva noneho bamara kutwumva ntibatwumve gusa bakajya n'icyo babikora ngo du ariyo ugwize inshuti ugasanga za nshuti ugwije aricyo bita ingwiza murongo uburo bwinshi ngo ntiburyoshya niba ngo umusururu niko numvise abivuga hari igihe n'inshuti ikaba itakishimira ko batera imbere yabona ni bugize na cano yabona umwohereje nko na nkinuza akaba itavuga ati uyu nawe arandushya arangura kandi burya mbo ntago uri kwiba nturi kuvuga iby'ubusambanyi nturi kuvuga ibitesha Imana icyubahiro uri kuvuga ibintu byatuma Imana igarugura icyubahiro cyangwa se yubahwa abantu bagakira ugasanga inshuti zawe nizo zibaye yambere kukurwanya reka turekera ariko hanyuma bagushyigikire badushyigikire ku Iyarure TV badushyigikire
kabisa badushyigikire ibyo dukora babikurikire aho ubutumwa dutambutse babukurikire ikintu cyose badukurikire hanyuma uyu munsi wa none turakumenyereye ko ubyuza ufite ikintu ushaka kugeza ku bantu ku banyarwanda ikintu cyo kubafasha uyu munsi wa none utuzana iki nzonye ijambo rivuga cyangwa se ubutumwa ku bantu bishyize hamwe akamera nk'inzoga itende kimana ishatse muri igiye kuza kumurika ahantu hose cyangwa nizi kamuri gasanga wishyize hamwe gukora ibintu bya etesha cyubari cyangwa byatuma itubaho irabisesa mbese iyo migambi umuntu imigambi agiye kugera yose tarimo imana tari imana tamushi bo imana itabirimo ntago biruze gukunda katugakanye rero bitubwire rero bitubwire neza yego bo ndakeka ko gusenga bwo tuba twasenze tuza ntago waze imbere ya kamera utasenze uje gutanga cyakuvuga ikimana gutumye nuko reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zefaniya bice byaho ni cya mbere umurongo wa 12 havuze ngo iki haravuze ngo icyo gihe nzashakisha muri Yerusalemu imuri mane abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga yitende byibwira mu mitima yabo bati ari cyiza ari cyiza ari kibi Uwiteka ntacyo azadutwara kandi ubutunzi bwabo buzagendaho iminyago n'amazu yabo azaba imisaka niko n'ukuri bazubaka amazu ariko ntibazayabamo kandi bazatera inzabibu nazo ntibazanywa vino yazo mwakeneze ijambo ry'Imana bo nje gutanga message ariko mbere yuko ntanga message ndabanza nkasoma ijambo ndabanza ngasoma ijambo kugira ngo numve intangiriro cyangwa se mbone fondation yo kuza gutanga ubutumwa sini gihe Imana arimo ibwira abisiraheli yarimo ibabwira namenye neza ko Imana igiye kuza ibanze ikohereza intumwa kugira ngo ize iburira abantu ubure nta yindi ntumwe imana itumye njewe arije mu gihe cya kera basogokuruza yari tuma ba Yesaya gatuma ba Yeremiya gatuma ba Ezekiya bo bakaza bakabwira abantu ati nimwihane buriya imana ikunda umuntu kugeza kuri rwa rwego yumva umuntu yatanga ibyo ifite byose kugira ngo ibone umuntu kuko ni umuntu impamvu Imana imukomeraho niki ni iyi nuko ari igishoro cy'Imana cyangwa se no umugambi ni bitekerezo by'Imana umuntu ni bitekerezo by'Imana mu yandi magambo iyo ugiye mu bibi Imana ibisa nkaho ihombewe guhomberwa jebo ngo ugize nk'umushinga urugero reka mba urugero upanze planti yo kuba wakubaka etage ukajya kubona ukabona barayisenye uzi kuntu babara kubera iki iki mbo ushobora no kuba utababajwe nuko bayisenye ahubwo igihe wateke igihe wamaze ubitekereza igihe wamaze ubyiga igihe wamaze urara udasinze rimwe nabwo gatireka urahamishinganye bara nayikora ute ukaza ukabivana mu bitekerezo ukabishyira mu bikorwa hanyuma mu bintu bibabaza Imana ni igihe yafashe ishora igishoro kuri wowe bikarenga igishoro bikava mu bikorwa mu bitekerezo by'Imana ikaza kubishyira mu bikorwa ikaza kurema umuntu bikaza no kurenga igikorwa cyo kurema bikaza kwemera kitanga umwana wayo ariwe Kristo iyi Imana mu bintu bikomeye namenye naye muri imyanya y'imyaka ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira ikirenze kuri ibyo ngo ni umukuru w'abatambyi kabiri ruba ngo yitwa Rukundo gatatu ruba ngo nziko izina ryanjye haleluya riri ku mutima we ubwo mvugira nta mwanzi n'umwe wamunyirukanaho Yesu ashimwe aravuga ijambo rikomeye nakunze abangu yo satana nyibukije gukiranirwa kwanjye haleluya akanyibutsa gukiranirwa kwanjye ko nta kindi kibeshije yo satana nuko kwibuka
ko cyaje wasambanye atuma Imana ntiyakubabarira kugira ngo ufatire muri muri mu mateka yahahise ubundi atuma kwibagize neza Imana ko Imana ntamba bazifite Imana ifite cyafite imbabazi baroko umuntu wese nkurikiye Imana cyafite imbabazi ntago imbabazi z'Imana zirarangira Yesu ashimwe imbabazi z'Imana ntago zirarangira hanyuma mu bintu bikomeye Imana ibantumyeho irambwiye ngo ninze mbwire abantu bo mu byo bibwiraga icyambere babanze bimika Imana muri bo bimika Imana Imana ntago ari injiji kugeza kuri rwa rwego izazihitigwana kugira ati wowe ndaguhamye oya iranzaga kugira ati mwana wanje kora gutya buryo Imana ijya guhana umuntu nibona ngo ikojeje mu pasiterison burya abayarabaya kihebwe bayarafuze byaranze ntago Imana ijya hano umuntu gutyo nukuri iyo kimwe yaza yabwira umuntu ati hindukira uve mu byaha yanga kumva hindukira yanga kumva imutuma abahanuzi iraruha birangije ita yacuruzaga ahantu abantu bararwana barwanye bateribuye ibuye rirakatarirage narya kuri wa musore kuri ari umusambanya ariko ko anakorera Imana ibuye rirakatarirage kuri wa musore bakubise mu jisho jisho baramenetse abagiye kwa muganga imutuma umwanuzi aramubwira ati rero impamvu ibyo jisho ndimenye ninge warimenye nduwiteka ninge warimenye yanguze unkorere niwanga ni ndarivana mu gendo ugenda uri impumyi yaje gukorera Imana afite iki ijisho rimwe bundi mwaretse gukore mwaje tugakorera Imana amasa ataravamo mwaje tugakorera Imana taraduteze impanuka ngo amaboko avunike mwaje tugakorera Imana ko ntacyo bigukorera Imana ko ntacyo bitwaye abantu ndumva bavuga bikoreye Imana ngo ubayimbwa ariko mubona mfite umurizo cyane nyine reka tujye tubwizanya kuri nyine tujye tunacejemo tunaganire ubu murabona mfite umurizo naze murabona mfite amatwi nka reka mabwire gukorera Imana niba ari kimwe nabonye ngo gituma umuntu yagira gaciro mu kintu cy'ambere mbona ninge mu bintu byinshi ariko ndaje mvuga message mu kintu cy'ambere Imana idukorera tukihagera ibanza kudukura muri karande idukura amateka mabi idukura muri ryangombe idukura muri nyabinge idukura mu bitereko bya babinga byashwekura tukihagera irabanza ikadukura ikatwambura umwambaro mu biba basekuru ku bwa Yesu Kristo ikatwambika indi mwambaro mushya uwo muri Yesu Kristo. Kabiri tukiyagera iduha inshuti nzima. Gatatu iduha gusa neza. Nukuri. Kuko ituhageze iduha ubundi bwiza. Imana yo tuhageze iduha ubundi bwiza. Hanyuma rero kugira ngo dusoze narivuze ngo iyi Imana tugeze imbere yayo itugirira neza iduhundi bwiza iduha igikundiro n'ibindi zabivuga ubutaha biravuze ngo nzashakisha muri Yerusalemu imuri mpane abantu bishyize hamwe nk'inzoga itende bakora ibibi bakavuga ngo yaba ari kizaba ari kibi ntacyo Imana izadutwara ariko nayo mbwe ko Imana ije gushaka imuri ije guhana abantu bishyize hamwe nk'inzoga yitende bakavuga ngo byaba ari byiza yaba ari ibibi ntacyo Imana izadutwara nuko reka mbabwiye nubwo ari byo mwimitse mukuba ko ntacyo Imana izabatwara ariko ije gushaka imuri muri Yerusalemu ntago ari Yerusalemu ahantu hose uri Imana irahagusanze kuko wishyize hamwe n'ababi ije kuguhana navuga ngo icangura itandukanye va muri ibyo bintu bibi Imana iri kubona ikabona ni inzoga itende udufite abantu bishyize hamwe bakoze utuntu tw'udukipe ngo bari gutuburira abantu bakora utuntu tw'udukipe ngo bari ko bashaka gutuma izina ry'Imana ryatukwa bakora utuntu tw'udukipe bajya kuzana ibintu ngo bizimbaraga ngo byo gutubura abantu hasi ariko najya ngo batangariza Imana ishatse muri ije guhana abantu bishyize hamwe nk'inzoga itende bavuga ngo yaba ari cyiza yaba ari ikibi ngo ntacyo Imana izadutwara reka mbabwize ukuri mwarireshe kuko mwahinyura ubwiza bw'Imana muhinyura uko Imana yabagize muhinyura aho Imana yabashize murahava muva ku munara ahubwo mwimikira indi minara Imana ije kuba hano hanyuma reka ntambutse message
yarambwiye ngo nzembwira abantu ba pasiteri abantu bahanuzi abantu banyamasengesho bari kuba mu gihugu cy'u Rwanda ngo bagiye kujya mu Bugande ngo bagiye gushinga insengero yarambwiye ngo nimbabwire ngo Imana irahanyuze naho ije gukora icyo bita umukwabu naho irahanyuze niyo ngumbwira abantu bari kujya batabashije Imana Imana yambwiye ngo nimbabwire ngo irahanyuze naho ije gukubura kuko muri kuva aho Imana yabashakaga mukajya gushaka ngo bwo gushakira inyungu ahandi Simvuze ngo mujya kuvuga ubutumwa mujya muvuga ubutumwa bwiza ko Yesu yaravuze ngo muzajya mu mahanga yose ariko ntago Imana yavuze ngo muri guca muri gushaka kwikira inzira kuko mwa mwabye mu Rwanda byafunzwe ngo none ngo mujye mu Bugande gushina insengero Imana nayo irahanyuze nayo irakubuye kandi kuko abantu babangamara kujya muri kujya mu gateramada mugazambanirayo bigakora ibidakorwa mugatuma izina ry'Imana ritukwa irahanyuze naho irahanyuze etwekera umwambara we kuyoberanya ariko umwambara Imana ije kuwubambura mugaragare abo mwariho Imana yuze mu Bugande n'ukuri yaramwe ngo nzembwira abantu ko Imana yuze mu Bugande nawe irahanyuze kandi yibasi abantu bari mu Bugande bari kubeshya Imana ngira vuze itavuze Imana irabibasiye kuko ije kubambura ibyo mwari mwiringiye bimeze nk'inyungu zanyu mwari mu gukuramo inyungu nyinshi ariko Imana igahomberwa rero Imana yambwe ngo nzembwira abantu irahanyuze mu Bugande kandi irahanyuje nayije gukora icyo bita umukwabu uyu mukwabu w'Imana ibisa nkaho bihagaza idashaka irasiga bihirimye niko yamwe ngo nzembwira abantu murakoze Imana ibamugisha tugiye gusengana mu bantu Imana ije guhana mu bantu Imana ije gukubita mu bantu Imana ije kuburi gombo gusa nkaho yambo ibyo bari afite bari bigize Imana bari bafashe Imana bari henyura bari bo bigira Imana bakari bari gukiza bakari bari gutura abantu ngo hasi ngo ni imbaraga z'Imana reka mbabwize ukuri ubu nibuze kuhagaza muri cyo reka dusengane kandi uhunga yakirikare uhunga udapfa Imana yacu Imana ifite imbaraga Imana ifite ubushobozi Imana sa umwami wacu Yesu Kristo bantu bari dukugenda abasengeye abatsingura umanza rw'ibyabagire neza ubaha imbaraga zo guhagarara badatsingura mu ruganya bwa Satani wewe umuswa none imbaraga mvajuru zibamanukire kukuje ukabuciye mu gihugu cy'Ubugande kugira ngo etostifone sta kugira ngo udema oda sifone dry kugira ngo edos aba bari imitsi babigize Imana hey ubagaragarize ko uri Imana ifuka kandi uri Imana irakara uri Imana ishoboye byose ubwo ugiye kuca mu gihugu cy'Ubugande ukaba ugiye kugira ibintu kubura mu gihugu cy'Ubugande nyemera Yesu aha abemeye guhinduka bagahindukira bagakwemera bagagara aho ushaka kubagirira neza kandi bashoboze mu izina rya Yesu turagushimiye ko byose byumvise kandi kuri kuyubahisha mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti amen Imana ibamugisha murakoze cyane mwakoze kubana natwe mwakoze kuduha ubutumwa bw'Imana cyao cyane